bacu bakunze no TV Rwanda online bakiye bute weekend nziza nkuko nayo bimenyereje nyine ngiye kujya mbagezaho inkuru ni inkuru mpamuzi zarabaye ariko zifite icyo zigisha amasomo twakuramo kugira ngo ubuzima bwacu nyine bugire icyanga aha nk'ibisanzwe numva ni mwanyu nze imana Evode Nzevo uyu munsi mfite nabazaniye iki yaricaye igenda yikuruza mu muhanda bisanzwe kuko nta maguru yagiraga kandi ukuntu bagenda nyine afite agendesha amaboko nta maguru afite agenda yitotombera imana kuki nta n'amaguru nta n'akagare nta n'iki rwose byibura ngo nayo ngenda agenda nikurungano hasi mu gahinda kenshi abwo ariko akimo agenda yitotombera imana abona noneho imodoka imuciyeho yari ihetse umurambo cyangwa no gutwara umurambo abantu bagenda barira baririmba aheza ni mu ijuru atavatoya imana warakoze se nkuriya ugiye mu irimbi arasanga yonde ati namba nayo iragira nikuruza ariko ndagira mu rugo byibura sange abana banjye ashima imana ati mana kuva ngihumeka rwose mbo bari kubara nitutombye byatangiye bite rero byatangiye umuntu umugabo ari mu modoka aragenda abakase iwe ageze iwe rero yinjiramo mu gipangu ubona Kanombe indege ibimuciye hejuru kuko indege zigenda nyine areba atari kose mana ati nkanjye kuko wampuye iki gukira ubyiba utabanaye nyine mu ndege kimwe n'abandi bakire bose hari urumva nawe afite igipangu cyiza afite jardin nziza ntagira kwiza atamba ati mana rwose nanjye nkwiye kuba umukire kimwe n'abandi nawe nkayagenda no mu ndege abavuye mu modoka amaze kwiparika hanyuma zira muri jardin imvura yari ikubye arebye mu hanze abona motari wirukanka cyane ashaka gutangwa ngo n'imvura ati ariko mana warakoze ati byibura namba nawe mfite n'imodoka ati niyo naba ndi hanze ati imvura ntabwo yanyagira kuko urumva yiciye kubera ko arabonye mu motari nyine ahita yigarura ati mana rwose nshimwe byibura apfa ko biba afite akamodoka motari nawe itaritari yirukanka imvura agahita amunyagira ati ariko mana byibura ko utambaye ibira nk'imodoka kugira ngo nk'imvura igiye kugwa rwose ntinyagire ati imvura nibwo biragenda bite kuri moto agenda yihuta mu gihe ari ahantu hazamuka abaciye ku muntu w'igare wumva igare kwa kundi nyine unyonga uzamuka wihuta cyane byanga ariko ubusa nawe ufuta ava hure ahita aba imana atishimwa byibura ati ramba nange mfite ikinyabiziga gifite moteri ase nk'uyu muyonzi we imvura arekezwa n'iki aba arikomereje ashima imana byibura ko afite ikinyabiziga gifite moteri uwo munyegare nawe arakomeza aranyonga kukuza agera naho ahatambika ariko asa n'uwihuta abaciye ku banyamaguru biruka nk'umunyamaguru ati ati ko mana kumbure n'igare kuko atuye imvura ntigiye kusanga aha ngaha igihe akigenda avuga uko nguko nyine abaciyeho we ku muntu uri mu kagare wamugaye hari abantu bagenda mu kagare bamugaye ukuntu bagenda bakayinyongeraho nyine asa naho nawe atava aho ari amuciyeho ageze imbere ati mana ntamava kwitotomba ati namba nanjye byibura n'aya maguru ndayafite nyenda nirukanka ati se nk'uyu uyu we iri gare ugenda yicaye ati wapi imana ashimwa pe warakoze umuvandimwe nawe w'akagare wari waramugaye nawe agendaga asunika yisunikamo yabuze n'uwamusunika aba aragira nawe yitotomba ati ariko se mana mbura amaguru buriya ngo nanjye nirukanke nk'uriya byibura ngere mu rugo imvura itanyagiye akakitotombye abaciye noneho ku meza gute kugenda yicaye noneho yagendesha amaboko aho twatangiriye murahibuka ageze imbere ati oya ati mana ntama byibura nanjye wampaye na kano kagare singera nkuruza akabona nk'uyu nguyu umuvandimwe ati shimwa mana aho noneho twatangiriye nyine noneho wa wundi nawe abonye umuciyeho n'akagare ati ariko se mana mbure ingingo zanjye mbure n'umugiraneza w'akagare byiro kujya nawe byiro ngenda ntakuruza akabona niho nyine yaje gucibwaho na ya modoka yari itwaye umurambo aravuga ati oya imana rero kuva ngihumeka rwose ndahubwo bishimirwa cyane kuko uri ugiye mu irimo nta muntu asangayo ngenda asanga byibura abana mu rugo isomo urimo ni irihe rero ni ukunyurwa n'uko turi kuva ugihumeka ushima imana uba ufite impamvu uriho uri uzihebe ari uko nawe nta n'ubwo uzawubibona ari uko bagupfundikiye mu isanduku bakujyanye mu irimo nawe ubundi igihe cyose ufite icyo washima imana ufite icyo ufite ufite icyo urusha abandi
uzashima Imana ufite ibyo urusha abandi, uzashima Imana uko uriho, kuko nabo bantu urusha nabo ni abantu, kandi nabo ni ibiremwa byayo, kandi nabo irabakunda. Nanjye ndabakunda cyane, mvane mwanyuze Imana ivote njevo. Icyo mbisabira, subscribe, like na share ibiganiro byacu rwose. Tukomeza kuvanamo inama nyinshi cyane zigenda zibahindura ubuzima, zibahindura ubuzima. Inkunganyo rero niyo kugira ngo bigere ku bantu benshi bashoboka. Ciao ciao, ndabakunda, bye.